Mu mezi yashize mu karere ka Ngoma ndetse no mu bindi bice bitandukanye by'intara y'Iburasirazuba humvikanye abahinzi baci ya CD batishimiraga imigurire y'umusaruro wabo. Iki kibazo cyaje guhabwa umurongo maze amafaranga yabo araboneka. Icyakora ariko hari bamwe muri aba bahinzi baci ya CD bo mu murenge wa Rurenge mu karere ka Ngoma bavuga ko batunguwe nuko batahawe amafaranga yabo babwirwa ko yayobeye muri sako ya Remera mu gihe bo bari bafunguje konte muri sako ya Rurenge hombi ndi mu karere ka Ngoma. Kuvuga ngo twaragiye amafaranga turagenda tugiye kuyabaza batubwira yuko amafaranga yacu bayohereje tugomba kujya kuyareba kuri sako ya Remera. Tugiye i Remera amafaranga dusanga ntagezeyo, nuko turongera dusubira ku karere. Ndi barahembwa njye n'abandi bagenzi banjye turasigara. Tugiye kwishaka kuri sako yacu ya Rurenge turibura tujya kuri sako ya Remera twisanga y'urutonde tuti se byibuze mureke dufunguze konti Remera. Bariyangira bati mwebwe hubwo urutonde rwanjye kandi ufate ndwohereze ku karere bazabikosore. Biragenda kuba amafaranga y'aba bahinzi baci ya CD bo mu murenge wa Rurenge mu karere ka Ngoma yarayobye ngo bikomeje kubatera ubukene kuko iki kibazo cyaci ya CD kimaze igihe kinini bakaba ariho bahera basaba inzego bireba kwinjira muri iki kibazo. Ingaruka ziri kutugeraho byaduteje ubukene. Urebye twe twahinze izo cya CD ntitwahinga ibindi turi kopesha kugeza n'ubu amadeni. Turasaba ko mwadukorera ubuvugizi mufatanyije na bariya bagomba kudukosorera ayo mafaranga natwe tukayabona akaza kuri konti ya Rurenge. Ayo mafaranga bayampaye byamfasha. Nubatse inzu maze kubaka inzu nzi ko ayo mafaranga agiye kuza bavuga ko amafaranga agiye kuza njya kuguza. Nguza miliyoni maze kuguza miliyoni nange zigiye kitsakara na n'uyu munsi baracyambarira inyungu. None amafaranga ngize amahirwe akaza nkishyura nkava mu nyungu byamfasha. Mu bukene dufite kandi twari tuzi yuko agiye kutugira akamaro. Turasaba ubufasha kugira ngo mutugiremo turebe ko twabona amafaranga. Ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma buravuga ko bumaze iminsi bukurikirana iki kibazo ubukizeza aba bahinzi kubona amafaranga yabo mu gihe cya vuba. Bwana Nyiridandi Siriyake Mapambano umuyobozi w'akarere ka Ngoma wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu twavuganiye ku murongo wa telefone. Ikibazo kirimo turimo turagikurikirana. Hari itsinda ryari ryavuye ejo bundi muri Minaloc ndetse n'abantu babishyura tubikoraho. Ubu ndakeka ko bari bubona amafaranga yabo mu buryo bwa vuba rwose, wenda sibyohereza ariko ukurikije ibyo twakoraga n'ibyari byabiteye bamaze kubyumvikana amafaranga barayabona kuko arahari. Aba bahinzi baci ya CD bo mu murenge wa Rurenge mu karere ka Ngoma ngo bibumbiye muri koperative zitandukanye. Abaduhaye amakuru bakaba biganjemo abo muri koperative yitwa Subiza. Claude Karinda, Flash TV, nari mu karere ka Ngoma.